Muri ako kanya ntarasoza kumuvugisha, yahise ambaza ati: "Linda, ikimungu ufite ku mutima wumva uzagikira bigenze gute, ko nabonye ufite intimba ndende?" Linda: "Sharwe, ni ukuri nta kibazo, bizagenda binshiramo gake gake. Ikibazo ni uko ntari nakabyakiriye gusa." Rwema: "Yo shari, koko kuki wumva wakomeza kuvunika ukiri muto kweri? Njye nkuzi mu bwana bwacu kandi ntabwo twabanye nabi. Wanyemerera basi nkakubanisha muri ibi bihe bitoroshye?" Linda: "Sharwe, naba ngiye kukwikoreza umusaraba kandi sinshaka ko nanjye nagira undi muntu mbangamira. Ubu icyo ndeba ni ukwita ku bana banjye. Bakenera gusura se nkabareka bakajya kumusura kuko amategeko arabibemerera. Rero Rwe, naba ngiye kukuvangira kandi wari ukoze pe." Rwema: "Shari, gira ko twaba twarigeze kumenyana, yewe nkakumenya nawe ukiri umwana, tugakura umwe areba undi. Niba ari amafuti yaba yarakorwaga, nta n'umwe waba utayazi. Basi tekereza ko ndi umuvandimwe wawe, unyemerere nkube bugufi muri ibi bihe." Linda: "Sharwe, numva narahahamutse pe, kuko numva ntagishaka ikintu cyambabariza umutima cyangwa ngo nanjye ngire uwo mbangamira." Rwema: "Sha, basi reka nkube hafi, ntacyo umbangamiyeho kandi nanjye ndagusezeranya ko ntazakubangamira pe." Linda: "Sha, sindatuza, ariko wenda bizagenda binzamo gake gake ngende nkira." Nubwo mbabwira ko nifuzaga ko byibuze Rwema yampamagara, iyo nongeraga gutekereza ibyo navuyemo mu mutwe warahindukaga kubera gusubiza ubwenge inyuma, nkumva ndahindutse cyane maze amarira akisuka. Rwema yakomeje kujya ampamagara ansaba ko namuganiriza ibyo naba naragiye nyuramo. Rimwe nkifungura nkamubwira, ubundi bikananira. Ariko uko nawe yagendaga yumva ibyo nanyuzemo, nawe yarushagaho kunkunda bitewe n'ibyo yakomezaga kumva byambayeho. Nyuma yaje gutobora arambwira ati: "Sha, nakomeje gutekereza ku rukundo wagize rugapfushwa ubusa, numva nabasha kugaruka wenda nkarusukira, nkareba ko wenda nabasha kugira icyo nkora mu buzima bwawe." Linda: "Sharwe, sinakabaye mbyanga, ariko ndifuza gutuza nkarera abana banjye, nkategereza uzishimira ko ndi umugore w'abana babiri, tugatangirana ubuzima bushyashya, nanjye noneho nkitwa ko nongeye gutangira ubuzima bushyashya. Uwo niwe ntegereje mu buzima bwanjye, naho ibya ambiance byo ntabyo nkeneye pe." Rwema: "Shari, ubu se nubwo wenda ntakwishyira mu mwanya w'abo wakunda, gusa nzi ko nanjye unyemereye nkagukunda, nagukunda nzi ko ufite abana, kandi nagukunda nka Linda twabanye turi bato, nkagukunda nka Linda nakunze kera mu bwana turi bato, nyuma nkabura aho warengeye. Icyo mpamya kuri ubu ni uko Imana ariyo ikuzanye pe. Mbega uko twabana tukabyarana, niko nanjye nabanza kugukunda, tugakuza abo wabyaye mbere bagakurana uburere bwacu twembi, ubundi tugatangira ubuzima bushya." Linda: "Sha, ibyo ndabyumva, ariko abagabo bahinduka nk'ikirere. Ni mugabo wuhe koko wakwemera kurera abana batari abe kandi abizi neza ko ari papa w'abo bana, yewe igihe kigera bakajya gusura se? Sharwe, ibyo byo waba umbeshye pe." Rwema: "Nta muntu ubona umutima w'undi, sinabasha kukwereka uwo ndiwemo imbere, gusa nyemerera ibikorwa wenda byo bizivugire." Linda: Rwema yakomeje kujya amvugisha kenshi ku munsi, mbega ampa umwanya uhagije ku buryo nabonaga koko ko anyitayeho, nubwo nakomezaga kwiyumva nkaho ndi njyenyine kuko umutima wanjye wari warahindutse cyane. Uko yakomezaga kugenda arushaho kumpa umwanya, niko nanjye nakomeje kugenda mfunguka. Yaje kuntumira ngo nsubire ku mazi, ariko ubwo nagiyeyo njyenyine kuko abana bari baragiye gusura papa wabo. Nagiye gutembera koko, gusa numvaga n'ubundi ndimo gushaka ikintu cyose cyatuma ubuzima bwanjye bugenda neza. Sha, naramubonye nyine nkurikije imvune yakomeje kugenda ahura nazo kubera kunyereka ko ankunda, nanjye bigahurirana n'uko ntaratuza. Mbega narihanganye nsa nk'uwirekura. Ambonye aza aseka ansanga, nanjye ngenda mwirukira n'ubwuzu bwinshi, ariko kwari ukubyiremamo. Turahoberana, turikaraga bimwe by'abakundana, maze Rwema nawe amera nk'utunguwe kuko ntiyiyumvishaga ko namwirekurira gutyo, maze niko kumbwira ati: "Shari, ndumva nishimye ku buryo utabyiyumvisha." Linda n'amarira menshi amushoka ku bitugu, ndamubwira nti: "Sha, mbabarira ni ukuri, nanjye si njye kuko ntabwo ndabasha kwiyakira mu mutima wanjye." Rwema: "Li, nkundira basi nkwiteteshereze maze wibagirwe ibyo wanyuzemo byose. Sinkwirukansa ngo wenda ube wankunda, nzategereza igihe cyose uzumva ko utereye. Ubundi niwumva umutima wawe ufungutse, uzampe icyumba nywuturemo." Linda: "Sharwe, urakoze, ariko sinavuga ngo ni vuba kuko bingaruka mu mutwe kenshi gashoboka, rero sinshaka kuba nazakubabariza umutima. Gusa niba nsubiye ku murongo nzakubwira." Muri ako kanya yansabye kwinjira mu bwato bwe bwari bumeze nka kamoto, arantwara. Ntababeshye, niyumvishemo ikibatsi kinzamukamo, yewe niyumvisha mu mutima wanjye ko ngomba kuzibukira ibyahise, nkabyikuramo, nkatangira ubuzima bushyashya. Twarakomeje dutembera henshi hashoboka muri Kivu, tujya kurya amafi, yewe aba ari nawe uyanyokereza kuko yari asanzwe abimenyereye. Ubuzima bwa Gisenyi we ubwe nibwo yabayemo iminsi ye myinshi kandi aziranye n'abantu benshi. Ibikorwa byose yakomeje kunkorera nibyo byatumye noneho nifungura, dutangira kuganira ntamwishisha, ku buryo nawe byagendaga bimutungura. Iyo fi yaje gushya, ayizana aho nari nicaye ku mucanga, akayitotora, akayintamika. Uko ayintamika nkumva ubwuzu n'urukundo bikomeza kugenda nanjye binzamukamo, bikanyuzuramo, mbyumva ku bwinshi. Rwema byageze aho nawe biramurenga, yisanga yavuze ijambo "ndagukunda". Njye mbanza gutekereza ko yibeshye, ariko yongera kubisubiramo ati: "Ndagukunda." Linda naramwemereye, ndamwikiriza n'ijwi rituje, nanjye nti: "Rwe, nanjye ndagukunda, ariko dutandukanyije irangamimerere, kandi nkwifuriza ko wazashakana n'umukobwa mwiza ukunze, udatwawe n'amarangamutima cyangwa ikimero, ahubwo umutima wawe ukaba ari wo ukwereka icyo nawe wakora gusa." Rwema: "Erega ikibazo si irangamimerere, kuko n'abariya bashobora kuba wowe ubwawe wiyumvisha ko ari abakobwa, ushobora gusanga wowe ubarusha ubugore. Rero nyemerera wowe ngukunde, kandi ngukunde ntizigama." Linda: "Rwema, ndakwemereye pe, ariko nk'uko nabikubwiye ni urugamba ntangiye. Ngiye gufata umwanya wo gushaka uko nanjye ngenda mbishyira muri njye nk'uko nawe wafashe umwanya wo kubitekerezaho. Nizere ko utahubutse." Igihe cyarageze, amasaha ageze, maze njya gutega ndataha. Yaramperekeje angeza ku modoka, maze nawe asubira mu kazi. Natashye umutima wanjye wuzuye ibyishimo, mbega mbyibuka nkaseka, akamwenyu kari ku gahanga kanjye, nicara nisetsa buri kanya. Mbega uwo twari twicaranye mu modoka nkeka ko nawe byamuteye ikibazo. Sinakubwira, uzi ibyambayeho ngeze iwanjye? Nageze mu buriri, nshuti zanjye, ndabibatuye.